n'amato y'Abarusiya akomeje kurundwa hano hafi ni hano hafi na Kherson ndetse na amaze kurundwa hafi na Kherson ndetse na Odessa. Murabizi ko izi ntara ebyiri zombi Odessa ndetse na Kherson muziko zifata neza neza ku nyanja ya Black Sea. Ayandi mato yo ari mu bice bya si Azove aharebana na Zaporizhia ndetse na Donetsk. Ni ukuvuga ngo iyi nyanja ya si Azove irimo amato hafi arindwi. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese. Abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwese mwaramaze kuba mwaraduhaye subscribe, Imana ibahe umugisha. Kandi niba mutarana dukubita subscribe mukamukira mu mandazi, sinzi ibyo murimo mwakabaye mudukubita vuba na bwangu, abaye mudukubita vuba na bwangu izo subscribe tukabasha tukajyana mu makuru. Nababwiye ko ari mwebwe bataramuduhorana kandi muziko ari mwebwe duhora tushakira amakuru. Imana ishimwe rero. Niba mwese muri tayari, reka twihute twinjire mu makuru turebe ibiri kuvugwa hano mu kibuga cy'imirwano ni muri Ukraine tugiye. Reka tubanze turebe ibiri kuvugwa ndetse rwose bitigeze bigeragwa guhera kuwa kabiri birimo bivugwa ndetse no kugeza ubu ngubu tukaba ari byo tugiye gusubiraho. N'amato y'Abarusiya akomeje kurundwa hano hafi ni hano hafi na Kherson ndetse na amaze kurundwa hafi na Kherson ndetse na Odessa. Murabizi ko izi ntara ebyiri zombi Odessa ndetse na Kherson muziko zifata neza neza ku nyanja ya Black Sea. Ayandi mato yo ari mu bice bya si Azove aharebana na Zaporizhia ndetse na Donetsk. Ni ukuvuga ngo iyi nyanja ya si Azove irimo amato hafi arindwi. Noneho wagaruka hano hirya gatoya ahari Odessa ndetse na Kherson naho bakomeje kwarunda yandi. Ubu dusoma aya makuru nanone twavuze tubona yandi mato ya karundura akomeje kuza hano hafi ku nkengero za Kherson ndetse na Odessa. Ubu ngubu ubwoba ni bwinshi cyane ku bantu batuye hano muri Odessa ndetse na Kherson. Byakomeje kuvuga yuko ibi bice byose bishobora kuba bishakwa kugotwa n'ingabo z'Abarusiya. Mbese abantu bakaba basanzwe bazi yuko ingabo z'Abanya-Ukraine zagiye zigerageza kwirwanaho zirebe ko zashobora gukumira iz'Abarusiya. Ariko kandi umurusi wa murusi biragaragara yuko atigeze power game ndetse wahubwo kubera ko afite ingabo nyinshi cyane mu buryo buhagije. Niyo kata ashobora kuba yarakoresheje kugira ngo arebe ukuntu ashobora kuba yagota ibi bice byose. Avuga ko yamaze kubohoza akabisubiza ku Burusiya aramutse ahereye hano ahangaha hano hafi na Odessa na Kherson, akaba nanone ashobora kuba afite si Azov nabo harimo ayandi mato. Byaba ari ibintu byashobora gutuma byanze bikunze iyi misiyo ya panze ishobora kumuhira mu buryo bwihuse cyane. Ariko ibi nibivugwa n'ibinyamakuru bitandukanye ubona ko bataraba kubyemeza baba ba nyir'ubwite abarusiya cyangwa se na Ukraine. Nta kintu nayo iraba kubivuga uretse Ukraine yuko ikeka yuko umurusi ashobora kuba afite gahunda yuko ashobora kuba ashaka kugaba ibitero simusiga. Ejo bundi Perezida Zelensky yabivuzeho abwira abaturage kugerageza kuba maso cyane no kuba bitegura yuko umurusi ashobora kubagabaho ibitero batunguye cyane cyane abatuye hano ku nkengero z'ano mazi ya Black Sea. Ndetse arongera avuga n'abandi batuye muri Luhansk akomeza ababwira ati dufite amakuru yuko aba
abagabo bashaka kutugabaho ibitero baturutse impande zose baturutse hano hasi mu nyanja yasi Azove bakajya no mu yindi ya Black Sea noneho hano Black Sea murabizi kiri hafi cyane na Odessa ndetse na Kherson rero ahangaha niho ruzingiye uyu munsi tuvugana twamaze kubona amato akabakaba umunani ejo bundi twabonye amato arindwi ariyo yagiye mu bice byahangaha yari bikaga nka yari ari ku mu bice bya Militipolo ndetse na Rohanski muri iyi nyanja ya si Azove niho twabonye yandi ariko noneho uyu munsi tubonye andi aza buhoro buhoro aza neza yaturutse ahantu hitwa Semiferepol ndetse na Sevastopol no kuvuga ngo aho yaturutse ni muri ibi bice ariko aza buhoro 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 akomeza zayegera Odessa ndetse na Kherson ntacyo reka dukomeze dutegereze turebe ibyaya mato yakuye umutima abanya Ukraine batuye hano ndetse n'abatuye muri Kherson dore ko muri Kherson ho bari bana baburiye bababwiye ati murarye muri inenge isaha n'isaha umurusi araza kubagaba ibitera batunguye rero icyo mugomba gukora ni ikintu kimwe ni ukwicara ntimuterire agati mu ryinyo ahubwo mugerageze mube maso kuko isaha n'isaha umurusi mutatekereza ko game yazirangije aracyazirimo cyane ngayo nguko rero reka twirukanke tugerageze tunarebere hamwe no mu yandi makuru ibiri gukomeza bivugwa gusa aya mato yo yakomeje gutera abanya Ukraine ubwoba sibo gusa n'abanyaburayi barimo baratekereza misiyo umurusi ari gukora bikabacanga neza dore ko afite n'amato ejo bundi yohereje muri Mediterranean kandi yose igitangaje yarapakiwe ibirwanisho karundura noneho avu amazi kohereza muri Mediterranean afata n'ayandi umunani ayohereza muri Indian Sea ahangaha murabyumva ngira ngo ukuntu umuvuno butangiye kuba umeze abatuye muri Afrika nibo batangiye nabo kugira ubwoba bavuga bati noneho aya mato yohereje muri Indian Ocean noneho uko numva yaba yerekeje no ku mugabane wa Afrika tubiteze amaso reka dutegereze turebe ibiza gukurikira Uwiteka akomeza bampera umugisha yakongera kurunguruka mu gice cyano muri uyu mujyi wa Novopolskovo bo bamaze kubona ibirwanisho baravuga bati uko byagenda kose turi bufunge inguni dukomeze tubahinde tubasubiza mu majyaruguru mu burasirazuba aho kugira ngo bongere kuza mu majyepfo mu gihugu cya Ukraine yaho niho hari imirwano uyu munsi ariko undi mujyi uvuye Novopolskovo wa Milov kandi nawe uri ku mupaka w'u Burusiya wowe uratekanye nta mirwano ihari kugeza uyu munsi ngayo nguko ayo namwe mu makuru ari mu burasirazuba bwa Luhansk reka dusimbuke tujye no mu yandi yewe ndahari gatanu kuri gatanu gukomeza mbageza baya makuru ze uyu numurusiya ntabwo rero w'umurusiya ashobora gupfa gukangwa n'imbunda z'abanya Ukraine reka kuba gusa no kuzimya buje kuri bo kuko imbunda nabo barazifite kandi barabizi neza no kuzikoresha si ibintu bashakisha rero amakuru atugeraho nuko n'abarusiya nabo biteguye kuba byanze bikunze bagomba kuza bakareba ukuntu bashobora guhita bagaba ibitero hano Novopolskovo uyu mujyi barawushaka cyane wa Novopolskovo nta mpamvu washobora kuvuga ngo ntibawushaka kandi byanze bikunze bavuga bati impamvu turi kuwushaka nuko tuzaba dufite umutekano wundi hano mu mujyi wa Belariski rero Belariski yo barayifite nayo bayambuye abanya Ukraine hagati mu kwezi kwa cumi kujya gusa no gutangira ubu rero igihari nuko n'uyu mujyi wa Novopolskovo bumva barababaye cyane ejo bundi bawubambuye rero bakaba bavuga ko baza kurushaho kunezerwa cyane babonye uyu mujyi wongeye gusubira mu ntoki zabo kubivuga biba byoroshye ariko kugira ngo bikorwe iyo ari igikoki ari ikintu gikomeye cyane cyangwa se kuvuga ati ibingibi byashizwe mu bikorwa noneho ubu turizeye ko yenda ibingibi bishobora kuza gutanga umusaruro
kubivuga byo ni nkako kanyu umuntu yari kubivuga yumva ko byanze bikunze diru yarangiye ahubwo n'ubu umuntu ahanganye nawe byanze bikunze aza guhunga ariko se shahi intambara yitangiye nibwo uhita umenya yuko ibintu byakomeye ubona imfaya z'amasasu zikomeza kukunyura hejuru rimwe na rimwe uri no ku bugenge yuko isaha n'isaha ushobora guhita upfa rero nkuko natangiye mbikubwira ndibaza nza no kukugira n'ahandi muri zino ntara nkakurebera ukuntu bimeze ahari imirwanoho rwose muri izi ntara ebyiri Luhanski ndetse na Donetski wagira ngo rwose aya mezi yose atambutse wagira ngo intambara zose baraziteruye barizizana bazicaza muri bino bice ngayo nguko reka dukomereze mu yandi makuru jyewe ndahari gatanu kuri gatanu ngo dukomeze tubagezeho amakuru atari hivumbi ndetse aca kuri RwandapaparazziTV komeza ukurikirane aya makuru yandi afitanye isano kimwe n'aya ngaya mba ndimo kugezaho iyi mirwano yari imaze kugera bwagiye kujya kucya neza gutandukana ku munsi wo kuwa mbere hano Kalisinomiyansiki ingabo z'abanya Ukraine zamaze gukubita rwose abarusiya bakimbagiye basubira mu mujyi wa Donetsk kuva ahanga Kalisinomiyansiki uza neza muri uyu mujyi wa Donetsk n'ahantu hari ibirometero bikaba 75 ariko ku kibuga cy'indege kuhagera ni ibirometero 50 rero bari mu birometero 50 kuba bashobora kugera kuri iki kibuga cy'indege cya Donetsk murumva ko ari ibintu birimo birahindura isura ndashaka kukwibutsa ko ingabo ziri kurwana hangaha z'abarusiya zavuye Yenekieve ari abasirikare bamwe baje bafite imbaraga nshyashya bavuye muri Crimea ndetse barimo kuza ahangaha hano ku butaka bwa Ukraine ikindi cya kabiri nuko byanze bikunze mu kuza bahari guhererekanya imbaraga n'abasirikare ba Donetsk mu ingabo z'abanya Ukraine rwose byagaragaraga ko bari babiteguye n'imirwano ukuntu yabaga wabonaga ko rwose barimo kurwana nta gihunga ikintu kiri kuvugwa cyane muri zino ngabo za Ukraine kirimo kugaragara nuko mbere barwanaga bahuzagurika mu mirwanire yabo barwanaga bahuzagurika abarusiya bakabakubita batanzitse bakabakimbagiza amaguru bakayabangira ingata ariko ubu ngubu bigaragara ko bashobora kuba za training bagiye bahabwa n'ibihugu byo hanze nk'Ubwongereza ndetse n'ibindi bihugu byagiye bibaha training byari ikintu kinini byahinduye mu mirwanire y'ingabo z'abanya Ukraine urabona ni nka kwa kundi umukinnyi n'urugero nguhaye umukinnyi w'umupira aba ubona ko hari bwigiye barwa baba bari gukina ukabona hari ikipe irimo kwataka ariko ikagikubita amashoti cyane bakubita amashoti ariko badatsinda noneho rero nk'uku nguku ingabo z'abarusiya zakubita ikintu cyitwa amakompora ndetse aremereye ku ruhande rw'abanya Ukraine ariko aba b'abanya Ukraine bo bagakoresha igishoboka cyose mu kurwanisha taktike yo hasi ndetse cyane bareba waduye urimo gukubita aya makompora hehe ari noneho bakajya babombarida neza aho iyi mbunda ibiri noneho bakabasha kugenda babaca intege nyuma yaho baciriwe intege hano muri Kalisinomiyansiki aho bari aho hari habaye isibaniro barimo bashaka kwinjira muri Harivoka ni nkuko turi kubibona bageze aho ngaho bakananirwa mu by'ukuri ingabo zimaze gusa nizirambiwe iminsi zirimo zirarwana iz'abarusiya bahita bakubita akasubira inyuma rwo se baravuga bati reka turebe icyerekezo cy'inyuma yacu tugerageze tuva hanga kuko turabona tukabona n'uyu mujyi wa Kalisinomiyansiki ugiye kuberamo isibaniro kandi kurwaniramo iminsi ne turimo duhanganye n'ingabo z'abanya Ukraine ntabwo tuza kubivamo dore ko atari n'umujyi munini cyane hungana nka Konstantinovka cyangwa Harivoka n'umujyi uri aho ngaho usanzwe ariko nawo urimo inyubako nyinshi cyane n'ikindi cya kabiri ukaba ari umujyi
umuji witegeye cyane na hafi n'ikibuga cy'indege cya Donetsk. Kugeza ubu amakuru aturuka aho ngaho nuko ingabo z'Abarusiya zabashije kuva hangaha, zimwe zikasubira muri Yenekiyev, abandi bagasubira muri Archevansky, niho babashije kuba babasha guhungira, abandi baza hano mu mujyi wa Donetsk. Iyi ntara ya Donetsk irimo iragenda icengerwa cyane. Urebye mu aho bukera nibakomeza abanya Ukraine kwinjira bakagera ku kibuga cy'indege cya Donetsk, byanze bikunze iyi ntara ya Donetsk zabimaze gucikamo kabiri, ku buryo uruhande runini cyane ruzaba rufitwe n'ingabo z'abanya Ukraine, noneho izaba Rusiya zisigaranye umwanya mutoya. Nshobora kubikubwira uko ntumenye aho baturutse kurinda bagera hangaha muri Karisinomiyanski. Baturutse ahantu hitwa Krasinye, baturuka ahantu mbega muri make bari bavuye Nizium, baza Kresenyi bahavuye bajya Sloviansky, bahavuye baza Karamatoransky, bahavuye baza Konstantivoka, bavuye Konstantivoka bahita baza hano Halivoka. Iyi Halivoka niyo barwaniragamo bashaka kubirukanamo, ariko birangiye babambuye na Karisinomiyansky ahangaha muri Donetsk. Ngayo nguko jyewe, reka nkomeze ngukubita amakuru ntujye kure. Noneho ngiye kukujyana mu gice cya Luhansk, tubanze ture be intambara yindi yari irimo kurwanirwa hano muri Lyansky ndetse na Zolate, turebe niki aba bagabo bagezeho.